amase ko umuntu yikanze bimeze nzamwe n'amahoro cyane ubone mavere ko nkore inkuru yakwiciye mama ikikuko kuciye narinje kureba kavaga niba yabuze kumureba yabonetse nese kugiye kwisi ugenda se nese ko nashaka kavaga nkaba namubuze uhoruze ngo n'amahoro ahubwo mwirirwe sawa wirirwe nta muntu ni kabiraga kavaga itese Tutese anakumvuye mu rugo se wahamenye namenye se ndakora ko nagutanze Kigali re kozo gwaje yoboza boza ari yonye mushiha wa danje none kagira inku cyane kunanoke ni mu gihe mwana abuze muri abaragabura kumana ngiye nawe tuzapfa ubusa ari ibyanjye ushaka ko nzabyibuha nkawe ubonye ari byanyweye mari nese umbwa ngo ndananutse niba ari kudu reka uzaza wasitsa n'uvuye gutanyira na mu nzu bimeze bi harimo umushaho danje mwana reka baza muranaburara none izo niko nabwiye ngo uzamamagare kutamamagara wowe ngo watunga nimero yanjye njye sinatunga yanyishaka cyenje kureba nzi ngo nahantu hazima ni kwa boss kereka yo mabuja gukura amayo menye ko nawe mwiyizera bari hose mushaka kuba munaburaye ahubwo agenda ure n'ibibazo byawe ntacyo uzagaruka ryari se nagaruka kuri wenyine ntago nagaruka bahari sawa shu yego tujye dufatanya uretse hakora urayifungura yakeye iyo ndi kumwe nawe stress zose ziba zagiye urabona iyo zo kuba warankunze imbere hose wose ntabwo ari kuba uri kubabara shawara umugore we ahangejeje hano yanjye ariko hari ibindi abizi neza ko agahinda n'ubundi uzakambara tu oya ni ukuri waramboje ko ntabwo ngiye byatuma nyine nko gukura mu gahinda kuriya mugore ariko shu ijambo bari murabusaba ikintu kimwe ntuzantera agahinda nko kuriya mugore aba ari kumva mva ntabwo nabigukora pe ko umugore wishakiye ni ibibazo tunabireka ishu tuniganirire kwanza umugongo wavunitse we siko bazi kubona ko uri mwiza be umva nibwo bibonye se cyane ubwo mbibonye ni ukuri umva ntabwo uzi bakimara kumbwira ngo Magorwa yarashatse narayize namaze icyumweru cyose nirwa nirwa mana yanjye akundi ziko undi naho wagiraga nshaka kiriya kintu kimeze kuriya nsize umwari mwiza nkawe kuko azi kubikeza ubwo wakunze nawe abiruka bagutesha umutwe bagutera stress sha nanjye nza kubimenya ko azantera stress kugira ngo nari kumushaka ntabwo ari kubimenya ntabwo kumenya hazaza uri keza akumana yanjye rege njya nkureba nkumvise yose nzanayikwihera na kera niko wajyaga umbwira uribuka ko wigeze kumbwira ngo Kigali yose uzayimpa nese ugira ngo narakubeshyaga narahanuraga warayimaye narayibonye watumye abashiti banjye bansikaho neza abantu washumba barira basi ku bwa biriya byabaye sibyo uba narakubabariye kera utananse imbabazi nuko narababaye buriya ntuzi ikintu kijya kintangaza n'ukuntu abantu batajya bamenya bya bindi n'ubundi bavanga inzira ntibwira umugenzi shangiye nsigaye nk'urubona nyine nkabona umugore w'umutima pe kandi uwo mutima uzakomeza shu subize na umfahera uri kweditinga ntabwo ari ukweditinga shu ni ukuri mwiza Allô? Oui, ben ça va. Wakoze nukuri nishimye pe nishimye ako nyine wumve ngo nananiwe hanyuma yo kunanirwa nawe ndumva nagukumbuye umeze uteze nubwo nagambaniye bosi maze kubona ko mabuja ari we mubi nakosheje bosi namuteje abantu none mabuja nawe ndamwifatiye
ese ndabigenza ntera humura very soon turabonana, don't worry. Hari utuntu nari gukora mu nzu gatoya nyine ntabwo tugoranye ariko nyine ninsoza ndahita nkuvugisha sibyo? Sawa, take care, ndakunda. Akure bibona ko iyo tuba twakundanye cyangwa se tuba dufite urugo rwiza rufite amahoro. tuba tubyaranye nk'abana bane kabisa. Ese ubundi bomba tuzabyara nk'utwana tungahe? Ushaka bangahe? Ndashaka 5. Ego 5 ni benshi nawe. Ndashaka bangahe? Oya 5 haba harimo igiharu afazari 4. 2 n'abandi 2. Cyangwa se ubundi twazaboneje urubyaro tukibyarira 2 cyangwa umwe nk'ingo. Oya, yazagira irungu. Ntabwo yazagira irungu duhari. Afazari 2 ko nabyo byiza. Ntabwo kubyara abana benshi bikigezweho. Akusho uzambabare no kurumoza agahinda kose mporanerwa n'uriya mugore. Humura. N'ukuri pe. Uransezeranye. Nanjye nzakubahisha nk'umugabo. Koko. Kurisho. Mva twaheze mu by'inkundo twibagirwa ibyo tuba reka dusoze neke sushonje. Ndashonje. Nakireka ibisigaye byose. Njye nkureba nkumva nahora nkurangarira iteka ryose. Koko. Kurisho. Uyu muntu ndangishije isaha n'ibijira kambaze wera abantu mbona imbere yawe. Wakoze kungaburira nariye nahaze wampaye keya ntacyo utakoze. Ega nicyo naremewe. Nanjye naremewe kukubahisha nk'umugabo. Koko. Ukuri. Kuva nta kibazo ntuzongere kugira agahinda. Nuzamva wabaye ujya uza hano sibyo? Ujya uza wisanga. Kuri mwiza kweri. N'ukuri. Yewe hari igihe nyine mba numva nabwira Imana nkayisaba icyifuzo kimwe cyonyine. Ngo wayisanga icyo cyifuzo? Cyo kuzagukunda iteka ryose kugeza Yesu agarutse. Koko. N'ukuri. Umara icyifuzo cy'icyumba. Yacyumvise. Yacyumvise. Ako shu. Natinze cyane. Watinze? Kuri natinze. Watinze se hari isambu ugiye guhinga? Oya, urabona mama yaje kudusura. Nubwo twaserereye ariko tukasubire mu rugo ndebe uko bimeze. Kuko ugiye kure mushe. Neza ubwo ngubwo yose ugenda koko. Sheri waretse nkagenda. Ntabwo ndi kubyumva. Buri gihe igihe tugeze mu mwanya mwiza uhita unsiga njyenyine. Oya shu, nubwo ngiye ariko ku mutima turi kumwe. Tugumane ku buryo bw'umutima n'ubw'umubiri byose ariko byo kunsiga wawe. Sheri wambabariye kuko nkagenda. Oya ariko. Mbabarira shu. Ndakwinginze please. Ese mama wawe ntiwamusobanura ko ari ahandi hantu wenda wari uri? Iyo uvuze mama none mpita nibuka stress nsize mu rugo. Nubwo ukeriye yankatsiye ntabwo byava mu nzisirisimbi hariya ahantu mpaka mbonye umwana wanjye. Ntabwo nakemera guhomba umwana wanjye. Neva ntabwo bishoboka. Mpaka mbonye umwana wanjye. Sheri wambabariye nkagenda. Mase inyana. Wineri iyo mitoma yawe wambabariye. Guma hano ibintu byo kugenda ntabwo mbishaka ariko. Ciao waretse nkagenda sheri. Umva. Mbabarira basi unamuherekeze. Ariko se wagumyanga mama wawe wamusobanura ko uri kumwe n'abahungu b'inshuti yawe. Ego uri mukuru ntabwo uri umwana wagiye kontorora. Ariko sheri mbabarira no kurerega nubwo tutarabana ariko bivuga ko mfite urugo. Ufite urugo?
oya sheri mbabare ko narivuze nabi urugo rwanjye ni wowe ruriya ni stress ntabwo ari urugo nyine se kuki ushaka kuvana ari amahoro ukajya muri stress tuguma hano rero ubundi tunagumane nibashaka barakare uzahita uguma ahangaha sheri ntabwo ushaka gutuma zinyakira ntabwo nagushuka ibintu kubwira n'ibyo igumira ni ukuri nanjye ndumva twagumana pe ndumva twakigumanira ariko umva uzi ko niyo ntekereje stress zose zo mu rugo sinzi kabisa njye ubwanjye bisigaye bindeba rero guma ahangaha sibyo yego ibintu byo gushaka kunsiga byawe wapi ntabwo mbikwemereye sheri mbabarira ngende ni ukuri kurakaye se sheri nisi ko ushaka guhaguruka ko sheri mbabarira ni ukuri mbabarira sheri mbabarira ubyumve ni ukuri mbabarira ni ukuri sheri wambabariye kuko sheri wambabariye please mbabarira ni ukuri nimba ushaka ko mubabarira guma hano uri butaye nijoro nose urabiki mbabarira sheri bahaguruka ni ukuri umerekeza haguruka tugende ngwerekeza iki cyangwa tujyane tubiganira turebe niba twafata turakomezanya tugerane mu rugo iwawe mbabarira pe nawe cyangwa wicare guma nimba udashaka ko tujyana sheri mbabarira ni ukuri wambabariye kuko nkagenda amana yanjye ko ntakwinginze koko ntago nzi kiriya kigore ntago gishobora kunjyana mu rukundo niba ari ibyo kiriya kigore ntuzigere wongera kucyiyumvamo ibibazo cyaguteye bwa mbere ntibizagufate bwa kabiri ntabwo byamfata sho bwamerekeza ikibazo ese mbigenze akaryoshye ntigahora mwitaho bwatugenda none se mwana wa iyi misatsi yanyu imeze gutya wagira ngo neza ni nk'iy'abanyamahanga ni udusirimu two ni udusirimu ariko ni byiza cyane uko nawe uri mwiza mwana wa ku buryo se bwose mama ndi mwiza none se ibyo bintu biri mu iyo telefone yawe rero bimeze nk'ibyo njya mbona muri perezida y'umwana wanjye Magorwa yanguriye yego ko telefone burya ni nziza utayifite burya ntacyo wageraho ariko telefone uzi ko iyo ndiri iwacu mpamagara Magorwa nkahamagara Olivier ariko mama uzi ko aribwo nyibyitaho ko utazi kuvuga telefone telefone Magorwa yo umwana wanjye Magorwa umwana wa Margo umwana wa se nta nubwo dusuhuza mwana ese yo